Mu muhanda uva kuri Yamaha werekeza ku Kinamba, imodoka yo mu bwoko bwa Dina yari yambaye plaque RAG 734 U yakoze impanuka. Iyi modoka yari irimo ikata haruguru y'ibitaro bya Muhima yerekeza kuri Rura yahise igusha urubavu. Ababonye ino mpanuka batangarije ATV ko yatewe no kuba ino modoka yari itwaye umuzigo uremereye. Gusa ku bw'amahirwe ino mpanuka nta muntu yahitanye. Nyine nanjye tuvugana nibwo nyihagera gisanga imaze kuba, ariko uburyo babimbwiyemo ndabajije se ino modoka kugira ngo igwe bigenze gute, wari uharambira yuko imanutse ivuye mu mujyi ipakiye byanga bikunze n'umuzigo munini yari ipakiye, niwe utumye ibirinduka akigera hano agiye gukata ihise yegukaho gato ipine ireguka niko guhita ibirinduka. Bahita baduhamagara rero turabafasha guterura ibintu tubishyira ku ruhande ng'ubu urabibona, ubu dutegereje kwegura imodoka ngo turebe ko nta muntu yagwiriye. N'ubundi kibazo ni ibintu bari bipakiye, nawe urebesha amaso ahantu biri urabona ko ari byinshi birenze ubushobozi bw'imodoka. Ubu rero yamanutse igiye gukata, urabona ni ipine ryegutse kubera uburemere ihita ibirinduka. Ikigaragara cyo ni umuzigo munini yari ipakiye ubiteye kugira ngo igwe. Izi modoka rero zikorera ibintu bizirusha ubushobozi, ni ukubyirinda cyane bakazajya bapakira ibintu bigendanye n'ubushobozi bw'imodoka. Urabona nka buriya yari yayirengeje, niyo mpamvu iguye. Iyo ataza kuyirenza ntabwo ibiguye kuko imodoka zirahakata ari nyinshi. Ikibazo ni umuzigo yari ipakiye. Aturutse hano akata na kuraje akiza gutya kubera ko ari akantu yaba nyine kameze nk'akantu akase bitewe n'ukuntu yari apakiye usanga ikizamuka. Byashoboka kuba wari umuzigo munini urusha ubushobozi imodoka. Iyi modoka icyabaye habayeho kuba umushoferi yari afite umuvuduko uri mwinshi cyane, kuko we ntabwo yagabanyije umuvuduko nk'umuntu ugiye gukata akase kubera na kariya kantu k'akaborodire kari hariya ubona kazamuka kameze nka dodani, akase asa n'uwerekeza hariya nibwo bibaye nyine ikizamuka. Imodoka yari ipakiye ibintu byinshi igiye gukata isa nk'ijya muri uwo muhanda, yari yafunze hari izindi zigiye gutambika nyine tubone n'ubushobozi bwinshi ariko yari ipakiye biyirusha ubwo yamanukira. Oya nawe na shoferi urabona ko nta kibazo afite, nakumva yari ngura ari hepfo na bose nta kibazo bavuyemo ari bazima byinshi pe, kuko yihengetse iraza nta muntu nta kindi cyayigushije. Yagendaga arahagarara ibintu zahitaga biramanukira nta kindi cyayigushije uretse Aba baturage bavuga ko abatwara imodoka bakwiye kujya bita ku byo batwaye kugira ngo babe bagabanya impanuka zikomeza kugenda zibera mu muhanda ziterwa no kuba ibinyabiziga byatwara imizigo izirusha ubushobozi. Bagiye bapakira ibintu bishoboye gutwara iyo modoka, bajye bapakira ibintu bishoboye nyine binganya ubushobozi n'iyo modoka batwaye. Iyo minzani yakabaye ihari nayo ntayihari, ubu tuvugana ntayihari, ariko yakagombye kuba ihari. Imodoka ivuye nka kuriya mu mujyi ipakiye ikaba ifite umunzani igomba gucaho, basanga yapakiye ibirengeje bakamuhana cyangwa bakabigabanya, gutyo byazajya bigenda birinda impanuka nk'izi ngizi za hato na hato. Bikwiye noneho akarusho n'ubu yari afite umuzigo urenze, byongera n'umuvuduko. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda SP Emmanuel Kayigi nawe yatangaje ko ino mpanuka yabaye ariko nta buzima bw'umuntu yahitanye. Aboneraho no gusaba abatwara ibinyabiziga kujya bamenya imizigo batwara ijyanye n'ubushobozi bw'ibinyabiziga byabo, kuko hari ingano ziba zaragenwe ibinyabiziga bigomba gutwara kandi zitagomba kubirenza. Imodoka ya Dina yakataga iva mu muhanda twavuga nko kuri Yamaha werekeza ku Kinamba, none umushoferi mu gukata asa n'ujya kwerekeza kuri Rura, imodoka kubera uburemere bw'ibintu yari apakiye naho yabaye nk'uwurira ahantu hasa n'ahatera, imodoka igusha urubavu, umushoferi yakomereka byoroheje ariko yahise ahabwa ubutabazi, ntibyabaye ngombwa ko ajya kwa muganga. Mu byangiritse
ibyo umuntu yavuga ni byari bipakiwe ariko nabyo bitari cyane. Iyi mpanuka yabaye mu masaha ya saa 11 zishyira saa 12 nta muntu yahitanye. Abayikomerekeyemo kuko bitari bikomeye cyane, imbangukiragutabara yahise zibaha ubuvuzi bw'ibanze bakomeza akazi kabo. Sekanyamba Jean Damascene, ATV mu mujyi wa Kigali.